Ishyari n'ishyano Knowless butera buriya rero akantu ko gukura Bwiza ku rutonde akamusimbuza muri umuna wa Kerema ni ishyari rikomeye pe gusa ntibyatungurana ibyo wakoreye Marina Deborah imusanze turacyabyibuka ndashimye wavuze ijambo ryiza twarakumvishe urumva imbere ya president pe nanjye narashimye ariko banyarwanda banyarwanda kazi hari akantu numvise murabizi ko njyewe ntajya nkekeka cyane cyane ikintu gisa nkaho kitari fair like murimo ihohoterwa ukuntu nk'uko ngo ngende mba senkekeka muranzi kereka Knowless nugiye nukabisobanura kandi ibintu byanjye biba viral Knowless nanjye kuvuga ijambo ngo ibyakurikiyeho bagombaga ngo abantu ngo babe inyamata karama ngo baririmbi abahanzi babe inyamata karama perezida yagombaga guhura nabo sinzi ukuntu byari byageze ngo ahure nabo ariko ngo bari abahanzi bagomba kubayo so Knowless ahantu batuye na Bwiza nihatuye aho ngaho ngo ariko mu guhura na perezida bibaye Bwiza mama Kabwiza ntibagutwaye Kabwiza ntibagatwaye Knowless no kirema ariko se kubera iki mbwira Knowless kirema jyewe ntango zababwi jyewe duma mujya mvuga ko ni ikigo rya ariko njyewe ndarivuga rikagenda nyamara ndarivuga rikagenda kweri ko nabonaga muri imfura nari nzi ko hari saying ikinyarwanda bavuga ati nabangana barubahana niyo wawe nyanga ntabwo ushobora kuza mwinjire mu nzu yanjye udakomanze Knowless nabangana barubahana ku buryo biragaragara cyane ko Bwiza afite indirimbo irimo ira trending mu gihugu cyose mu matora mugiye kureba perezida njyewe niyo naba nkwanga nte ariko kugira ngo nshobore gusa neza nihagire n'ibintu baza kumvugaho nabi n'ukuri kw'imwana n'ukuri kw'imana namye kinga shoko ko Bwiza ari we muntu mpamagaye bwambira bahari aho Knowless ibi mwara bibaze kirema ku buryo ariko sa njyewe abantu nguma mbabwira ngo aba bantu ba mbere batubanjirije nibo bishe industry zacu kubera ibintu bajya bakora bira reflecting mu bana bato baguma baza nk'ibyo bintu wabisobanura ute Bwiza yari arwaye ku Bwiza abantu barimo baramuvugisha bakavuga ati natwe twabibonye uko nguko kweri Knowless ngucishijemo ijisho ni ukuri kwimana mbacishijemo ijisho cyokora wavuze ijambo ryiza buriya njyewe nduma mba nakubonye banyarwanda kazi ni ibyo byacu cya Dumba ni ikibwa cyane ariko Dumba ni umuntu mwiza bya tari mani ahangaha ibintu Dumba avuze mu bintu avuze byose hari ibintu bibiri ushobora gukuramo sibyo mani turi muri kampanyi imwe turi gusenyereza umugozi umwe sibyo ese niba Knowless koko yaba nanga Bwiza ntago yakwijijisha ko ntacyo yari guhomba n'ubundi kuko mu byatangwaga nta byawe byari birimo n'ubundi urumva ko atari ubwa mbere babikoze na Marina byamara na Sara utabizi Joshua ntubizi se mu bitaramo ntabwo byibuka ntabwo byibuka uyu nguyu ubundi yaje aravuga ngo nabaye influence banakomeye cyane rwose sibyo dore ngaba ngaba kabisa bakomeye cyane yaje aravuga ngo Clema ishimwe n'umugore we Butera Knowless babatumye abahanzi batuye Karumuna banga kuzana Bwiza uhamaze imyaka irenga 12 ahatuye bazana murumuna wa Clema ucuruza inkweto eh gako gacuruza inkweto bro eh aba tipe nabo ese nibyo ibi ngibi byo byaba ari agashya ndetse umuntu ucuruza inkweto bashobora kuba wenda bamusebeje aho ngaha
ariko kuba yarazanye murumuna Clement nimba yarazanye murumuna we yabacuruza inkweto yabatazicuruza icyo ngicyo cyerekana yuko murumuna we ntago yagombaga kuza sibyo kuko si umuhanzi nta muntu muze mu buhanzi sibyo uyu nguyu ngo uzabaze Marina Deborah niwe ubizi neza bigeze kumwishyura bigeze kumwishyura atanakoze kubera kurusha audience butera barangije bahita bamwishyura izindi show ariko atagomba kuza kuhakora performance baza Deborah nkeka ko ari na kimwe mu byo azira akaba atagitera umutaru ya gira ngo abangaba naba influencer bakomeye cyane bagiye babivuga rero ako kandi ko kuvuga ngo none ngo Clement ngo yazanye mu rumuna aho curuze inkweto mu mugi nimba koko yarabikoze c'est dommage nago ari ibintu byaba rupfura nimba koko kuko ahantu ikintu babivugiraho gikomeye cyane Joshua nabo byumve ni gute bwiza wagize indirimbo yayoboye rod indirimbo imwe mu ndirimbo yifashishijwe cyane mu kwiyamamaza yariya bwiza ogera ndetse na Bruce Melody iyo ndirimbo wayiririmbye atuye ibugesera atuye aho Knowless na Clement batuye baraturanye n'abaturanye ariko bakaba baranze kumutumira bakamukura kuri urwo rutonde cyakoze yenda nango bifite rezo ariko bamusabye urutonde rw'abahanzi batuye hehe babaturanye amusabye urutonde rw'abaturanye ntago kuko nimba ari nka babagabiye mukuru w'igihugu afite inka nyinshi cyane yagabira abahanzi bakaruha ntago nta kibazo cyo cyari gihari cyo kuvuga ngo ninza n'uyu ngo ntago abona sibyo uwo ari kuhagera wese uwo bari guhamagara wese yari kugabirwa inka nta kibazo cyo kugaba gihari nta gihari cyo ngicyo sibyo none ukibaza ngo ni ikihe kibazo gituma Knowless adatumira mugenzi we mbivuga n'ubundi bicaho byagaciye bwiza yasabye korabo Knowless amusaba ko bakora korabo nk'umuhanzi yakuza fana nk'umuhanzi yakunze kuva kera nk'umuhanzi mukuru we Knowless arayimwima ya bwiza yasabye korabo Knowless urumva arayimwima brother arayimwima man noneho niyo mpamvu Dumba yavuga ngo niyo mwaba mfite icyo mupfa urikumva noneho amaze kuyimwima mana urumva amaze kuyimwimuza ikintu cyabayeho bwiza nyine ngo yaraje arabivuga abibwira abantu ngo Knowless ngo namusabye korabo ngo arayinyima amaze kubivuga Clement ahita arakara abizi ko Clement yumuvuzaho ikintu kibi shaka ujya guhura n'ingaruka zikomeye cyane uko byagenda kose bagomba kukubanira ahantu hose Clement ararakara rero ngibi nabyo ntago nagenda navuze yuko ibi ngibi nibyo bizatuma n'umundi kina music izaguma iri kuri uru rwego rwo mu Rwanda sibyo se rukari rasa uyo makuru avuga yuko turabasuhuje kandi tubaha ikaze abakunzi b'ibiganiro byacu aho muherereye hose abari mu gihugu mu Rwanda ndetse n'abari hanze yarwo dukomeje kubashimira uburyo mukomeza gukurikirana ibiganiro byacu nk'ibisanzwe nk'uko bisanzwe rero ngira ngo gahunda twari tumazemo iminsi yarangiye kabisa umukandida wacu nyakubahwa perezida wa Repubulika y'u Rwanda yamaze kubikora kabisa ku majwi y'agateganyo yamaze gutangazwa 99.15% bivuze yuko
rwose bidasubirwaho ubu ngubu ni insinzi ku banyarwanda ibi ngibi nibyo byerekana ikibita ikitwa ubudasa ubudasa ku banyarwanda nkuko ngira ngo mwajye mubibona mu bihugu bigiye bitandukanye iyo habaye amatora ikitwa amatora nta kindi kibaho usibye imyigaragambyo gusenya gusawura gukora ibikorwa byerekana ko atari umuntu mu bihugu byo hanze rero ibyo ngibyo nibyo bita ko ariyo demokarasi kandi ngira ngo nk'abantu batekereza neza nk'abanyarwanda bazaho bavuye bazaho bageza aka kanya ntago imbaraga bakoresheje ntago bakoresha imbaraga izo mbaraga ngo basenye ibyo bagezeho niyo mpamvu rero twihitemo neza ya nagira ngo rero twifurize nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda amahirwe yo gukomeza kutuyobora iki ngiki ni icyizere cy'imyaka itanu igiye gukurikiraho abanyarwanda tuyobowe neza tugera ku iterambere ngira ngo iyi myaka itanu ntizadupfira ubusa dukore tugera ku bintu bikomeye cyane ya nicyo ngiye navuze kuko ahangaha tuba dufite icyizere ni garanti wari wajya kugura imodoka ahantu ngo bakubwire ngo tuguhaye garanti y'imyaka itanu anytime nigira ikibazo uzayigarure tugihindi ni ukuvuga ngo rero nuko babizeye ko iyo modoka baguhaye ari original nta kibazo izagira so rero nimba dufite icyizere aka kanya rero nk'abanyarwanda ni ukuvuga ngo bidapfa bidapfuka nta kundi rwose ahangaha twatoye neza twahisemo neza ya ngira ngo nicyo kintu twagira ngo duhereho kabisa ngira ngo mwagiye mubona ibintu byinshi cyane bitandukanye muri campaign ndetse no ku munsi w'amatora ngira ngo mwagiye mubona ibintu byinshi bitandukanye aho perezida yagiye yicisha bugufi asuhuza abaturage ibyo bintu nta hantu wapfa kubibona ahandi ku isi sibyo kwicisha bugufi ikindi kandi ngira ngo mwabonye ikinyabupfura cy'umuntu witwa Iyane ni ikinyabupfura kiri hejuru ni umuntu werekanye yuko koko wa mugani yarezwe neza pepe njyewe naramukunze cyane rwose ewana niko nabifitiye ububasha bwo gutera isari ubundi mba ndimuhaye kabisa ndetse nanashimira abantu bose bagiye bafasha nyakubahwa nk'uko nawe yagiye ashimira abahanzi yagiye ashimira n'abantu benshi batandukanye so rero aho ngaho rero niyo mpamvu natwe tuza dushima abantu benshi bagiye bafasha nyakubahwa aba influencer aho bari hose kabisa coup de chapeau ya tudatinze rero ngira ngo inkuru iri kuvugwa iyo nkuru iri kuvugwa ni inkuru nayo iri mu byagiye bigarukwaho aka kanya bigarukwaho ku bitangazamakuru bigarukwaho n'aba influencer abavuga rikijyana ku ma social media bagiye bagaruka ku muntu witwa Butera Knowless ndetse na n'umugabo we Crema Butera Knowless n'umugabo Crema muri Kina Music abantu rero bakomeje kuvuga yuko bafitiye ishyari Bwiza kubera ko bamukuye ku rutonde rw'abantu bagombaga guhura na perezida ngira ngo murabizi neza yuko barahuye ndetse aranabagabira icyerekana rero perezida uvuga icyo bita imvugo ngo niyo ngiro yasezeranye Butera Knowless kuzabakira bidaciyemo kabiri yesa bakira iyo ngiyo ntago ariyo nkuru kuko perezida wacu we akora ibintu byiza gusa nta kindi urabona ko byabasezeranyije ewe yarabikoze ahubwo kuki abantu bakomeje kugenda bagaruka kuri Bwiza ndetse na Knowless ndetse na Crema ni ukubera iki byagenze gute rero ese niyihe mpamvu ishobora gutuma Knowless akura ku rutonde rw'abantu bagomba guhura n'umukuru w'igihugu kandi Bwiza ngira ngo tutabeshanya usibye ino ndirimbo yatugiye mu mutwe cyane rwose azabatsinda Kagame yarukuye ku muheto byari byabananiye usibye iyo ndirimbo ituri mu mutwe twese kabisa yabaye virus mu mitwe yacu kabisa nanjye ahantu hose mba nicaye niyo mba ndi kuririmba muri njyewe sibyo usibyo ndirimbo nta yindi ndirimbo yigeze ihiga indirimbo yitwa Ogera indirimbo Ogera indirimbo ya Bwiza afatanyije na Bruce Melody ni indirimbo hose yafashije muri no campagne ikomeye cyane ibi ngibi rero abantu rero bakomeje kugenda babyibazaho bavuga ngo bati ni gute
Clema akora urutonde rw'abahanzi bagomba kubonana na perezida wo mu karere ka Bugesera agakuramo uwo wita Bwiza kandi baturanye ro muturanye we cyane umuturanye we dukuvuga ngo batuye muri karitsi imwe ndabizi neza nanjye karitsi yo Josh uri nkuko wabutuye hano hafi hano dukorera sibyo noneho bakagusaba urutonde rwo gutanga abantu uzi yenda baba cameraman sibyo noneho umukameraman utuye hano dukorera kandi nawe utuye hano hirya sibyo ugasanga ntumushizemo kandi ari umukameraman ukomeye cyane Bwiza tubwizanye kuri Bwiza ntago ari umuhanzi woroshye pe amaze nk'imyaka 5 akora umuziki mu Rwanda afite experience na grand ground Bwiza sibyo ikindi kandi nubwo afite experience Butera Knowless ni umuntu ukomeye cyane muri uru Rwanda cyane cyane muri industry ya music kuko ni umuntu ugeranyije fame ya Knowless yagize ukageranya n'ubukuru maturité ukagereranya na hit ukagereranya n'amafaranga ntahuriye na Bwiza aramurenze kure cyane sibyo ariko kibaza ni kubera iki umuntu nk'uwo nguwo agirira ishyari umwana mutoya ukizamuka akamutsikamira akamukomeza kumupyonda pyonda mushyira hasi aha ngaha rero hari ibintu cyakoze mbere yo kugira ngo twinjire mu nkuru neza ngiye mbabwira n'impamvu Knowless yanze yuko Bwiza ajya guhura n'umukuru w'igihugu Oya tubaga dushimire Knowless Josh nimba warumvishije ijambo rya Knowless yavuze ibugesera ririya jambo Josh ndakubwiza ukuri abantu bari muri entertainment hano mu Rwanda bajye imbere y'abaturage bakajya n'imbere y'umukuru w'igihugu bakavuga ijambo nka ririya nimbarwa ntibemera David Bayingana n'umwemera CMC wa hatari yapima se yakwipima ijambo nka ririya Knowless yavuze ijambo rikomeye ijambo ryatumye n'umukuru w'igihugu avuga ati njyewe rwose usibye kuba tunatunze twanakugabira n'umuntu ufite ubumuntu twanakugabira sibyo yenda barahari tuvuga yuko bahari pe ariko si benshi cyane cyane noneho babadamu baba muri industry y'umuziki mu Rwanda ni bakeye ese nta uzi wagiye kuvuga ijambo akajya kuvuga ngo funde twango ni yanjye ntago muzi se aho kugira ngo uvuge ikintu cyagirira akamaro abantu uvuze wishyizemo so rero ni ukuvuga ngo icyo Knowless yavuze cyatumye nyakubahwa n'ubundi avuga ati ngewe aba bahanzi ndabatumira ndetse n'abagabire yarabagabiye harimo uwitwa Platini harimo uwitwa Medisale harimo uwitwa Neri Ngabo harimo uwitwa Clema harimo uwita Tom Cruise ubwo ni n'umudamu we ni ukuvuga ngo nishina music gusa nasa mu Rwanda abahanzi mu Bugesera abahanzi batuyeyo nikina music yonyine Ibi ngibi rero niyo mpamvu ibintu byacu bizahora ari lokale mu muziki bizakumara ari lokale kuva tugifite iyo mitekereze yo kumva ko buri muntu atatera imbere mugenzi wanjye atatera imbere nakora ibikorwa bituma adasonga mbere ngo nawe agire ikintu yageraho ahubwo nkashaka kumusubiza hasi buri gihe ibyo ngo byo njye bizatuma umuziki wacu udatera imbere tubwizanye ukuri bifu zibaho pe ariko mu Rwanda bifu zaho njye mba mbona zitandukanye zihita zizamo ibintu by'urwango by'ubugome bukomeye cyane kubera ko bifu zo hanze zirabinjiriza warayikora bakayikora bakayikora nyuma ukazajya kubona ukabona bakoze igitaramo igitaramo kirabinjirije cyangwa se bakoze tuwa birabinjirije sibyo mbese muri media bakaba bakwerekana yuko banahanganye ariko mu buzima busanzwe badahanganye bahura bagasangira bagasabana bakagirana inama bakungurana ibitekerezo ibintu byinshi bitandukanye sibyo ariko mu Rwanda niyogiranye bifu n'umuntu ahubwo atabanga bamujyane muri libo nibyo ngibyo bivugira nta n'ikindi
nguriya ngo aranyanga ngo aranye aho kugira ngo ibyo bintu babikoreshe mu buryo bwo kuzamura umuziki ndetse no kuzamura uburyo bw'imibereho yabo ngira ngo nta muntu utazi bifu ya Melody na The Ben bifu yabo izamo ubugome ntago izamo ikintu cyo guteza imbere umuziki hazamo ubugome hazamo nguriya mu banire nguriya ngo sintume bigenda gutya nguriya musebye ibyo ngibyo bizamara iki umuziki ni gute Knowless umuhanzi ariko Knowless ndanamurenganye ibi bintu ni Clement wabikoze Knowless ndamurenganye none se urutonde ni Knowless warukoze urutonde ni umugabo warukoze ariko ni udesida ariko babaye umwe birababaje bitoye biteso n'agahinda ibi ngire byazamutse gute rero byazamutse ubwo umwe mu influencer yazaga akajya kuri Twitter akandika ya magambo reka nzanye abasomere ibi bintu naga ari nge ubizanye ibi singe ubizanye reka nzanye mbasomere ibyo uyu mu influencer yanditse ndanje ni ndanyiza mbumvishe n'ijwi rya Dumba naho byivugira ubwo rero so reka nze ndebe ahangaha mbasomera aya magambo nze mbasomera aya magambo rwose ahangaha ahanda banze mbasomera ahangaha ngo ishyari ni ishyano Knowless butera buriya rero akantu ko gukura ishyari ni ishyano Knowless butera buriya rero akantu ko gukura bwiza ku rutonde akamusimbuza muri muna wa kerema ni ishyari rikomeye pe gusa ntibyatungurana ibyo wakoreye Marina Debora imusanze turacyabyibuka urumva katari ubwa mbere babikoze na Marina byamara na Sara utabizi Joshua ntubizi se mu bitaramo ntago byibuka nta byibuka uyu nguyu wundi yaje aravuga ngo naba influence banakomeye cyane cyane rwose sibyo dore ngaba kabisa bakomeye cyane yaje aravuga ngo Clement ishimwe n'umugore we Butera Knowless babatumye abahanzi batuye Karumuna banga kuzana bwiza uhamaze imyaka irenga 12 ahatuye bazana murumuna wa Clement ucuruza inkweto ayagako gacuruza inkweto bro aba tipe nabo ese nibyo ibi ngibi byo byaba ari agashya ese umuntu ucuruza inkweto bashaka kuba wenda bamusebeje aho ngaha ariko kuba yarazanye murumuna Clement nimba yarazanye murumuna we yaba acuruza inkweto yaba atazicuruza icyo ngicyo cyerekana yuko murumuna we ntabwo yagombaga kuza sibyo kuko si umuhanzi nta muntu umuzi mu buhanzi sibyo uyu nguyu ngo uzabaze Marina Debora niwe ubizi neza bigeze kumwishyura atanakoze kubera kurusha audience Butera barangije bahita bamwishyura izindi show ariko atagomba kuza kuhakorera performance baza Debora nkeka ko ari na kimwe mu byo azira akaba atagitera umutaru ya ngira ngo abangaba ni aba influencer bakomeye cyane bagiye babivuga rero ako kandi ko kuvuga ngo none ngo Clement ngo yazanye muri umuntu aho acuruza inkweto mu mujyi nimba koko yarabikoze c'est dommage ntago ari ibintu byaba ari ubupfura nimba koko kuko ahantu ikintu babivugiraho gikomeye cyane Joshua nawe byumve ni gute bwiza wagize indirimbo yayoboye road show cyangwa se kwiyamamaza ubundi uku kwiyamamaza zari nkara kuko byari biryoshye abantu babaga bishimye babyina bishimiye umukuru w'igihugu rero indirimbo imwe mu ndirimbo yifashishijwe cyane mu kwiyamamaza yari ya bwiza ogera ndetse na Bruce Melody iyo ndirimbo wayiririmbye atuye i Bugesera atuye aho Knowless na Clement batuye baraturanye n'abaturanye ariko bakaba baranze kumutumira bakamukura kuri urwo rutonde
cyakoze yenda nango bifite bifite rezo ariko bamusabye urutonde rw'abahanzi batuye hehe babaturanye bamusabye urutonde rw'abaturanye ntago kuko nimba ari nka babagabiye mukuru w'igihugu afite inka nyinshi cyane yagabira abahanzi bakaruha ntago nta kibazo cyari gihari cyo kuvuga ngo ngo ninza n'uyu ngo ntago ntagabona sibyo uwo ari kuhagera wese uwo bari guhamagara wese yari kugabirwa inka nta kibazo cyo kugaba gihari nta gihari cyo ngicyo sibyo nose ukibaza ngo ni ikihe kibazo gituma Nuresi adatumira mugenzi we ni ikibazo gikomeye ahangaha rero ndabakinira amajwi y'uwitwa Dumba nayo ndayashyiramo ibingibi si njye wabizanye uwitwa Dumba ahangaha ndashimye wavuze ijambo ryiza twarakumvise urumva imbere ya perezida pe nanjye narashimye ariko banyarwanda kazi hari akantu numvise murabizi ko njyewe ntajya nkekeka cyane cyane ikintu gisa nk'aho kitari fair like murimo ihohoterwa ukuntu nk'uko ngubwo ngenda mba se nkekeka muranzi kereka Nuresi nugende ukabisobanura kandi ibintu byanjye biba viral Nuresi nanjye kuvuga ijambo ngo ibyakurikiyeho bagombaga ngo abantu ngo babe inyamatakarama ngo abaririmbi abahanzi babe inyamatakarama perezida yagombaga guhura nabo sinzi ukuntu byari byagenze ngo ahure nabo ariko ngo bari abahanzi bagomba kubayo so Nuresi ahantu batuye na bwiza ntihatuye aho ngaho ngo ariko mu guhura na perezida bibaye bwiza mama kabwiza ntibagutwaye Nuresi no kirema ariko se kubera icyo mbwira Nuresi kirema njyewe ntago azababwira njyewe Dumba mujya bavuga ko ni ikigo rya ariko njyewe ndarivuga rikagenda nyamara kweri ko nabonaga muri imfura nari nzi ko hari saying ikinyarwanda bavuga ati nabangana barubahana niyo wawe nyanga ntabwo ushobora kuza mwinjire mu nzu yanjye udakomanze Nuresi nabangana barubahana ku buryo biragaragara cyane ko bwiza afite indirimbo irimo ira trending mu gihugu cyose mu matora mugiye kureba perezida njyewe niyo naba nkwanga nte ariko kugira ngo nshobore gusa neza nihagire n'ibintu baza kumvugaho nabi n'ukuri kw'imana namekinga shoko ko bwiza ariwe muntu mpamagaye bwambira bahari aho Nuresi ibi mwarabibaze kirema ku buryo nguma mbabwira ngo aba bantu ba mbere batubanjirije nibo bishe industry zacu kubera ibintu bajya bakora bira reflectinga mu bana bato baguma baza nk'ibyo bintu wabisobanura ute bwiza yari arwaye ku bwiza abantu barimo baramuvugisha bakavuga ati natwe twabibonye uko nguko kweri Nuresi ngucishijemo ijisho ni ukuri kwiba kirema mbacishijemo ijisho cyokora wavuze ijambo ryiza buriya njyewe Dumba mba nakubonye banyarwanda kazi n'ibyo byacu cya Dumba ni ikibwa cyane ariko Dumba ni umuntu mwiza bya tari man ahangaha ibintu Dumba avuze mu bintu avuze byose hari ibintu bibiri ushobora gukuramo sibyo man turi muri kampanyi imwe turi gusenyereza umugozi umwe sibyo ese niba Nuresi koko
yaba nanga bwiza ntago yakwijijisha ko ntacyo yari guhomba n'ubundi akavuga tuyu muntu reka nemere mutumire nawe bitaza guteza ikibazo kuko mu byatangwaga nta byawe byari birimo n'ubundi kandi bwiza si ubwa mbere huye na nyakubahwa kumutumira byari kugutwara iki byari kubatwara iki yenda mukanijijisha mukajya mukigira n'abana beza uzikora mutsumutumira amutumiye abantu bazi ko mufitanye ikibazo aho ngaho ubwo wabona n'amanota menshi kuruta kutamutumira ngo kutamutumira bigateza ikibazo ikindi cya kabiri aha ngaho avuze ngo abahanzi bakuru niba bateza ibintu by'urwi by'umwijyane hagati y'abahanzi batoya nabo ibyo bintu nibyo cyane kimwe n'abanyamakuru bakuze cyane bari muri showbiz usanga bahora bahigira abanyamakuru bakizamuka bavuga bati barabanga cyane ntago bumva batera imbere bumva aribo bagumaho ibyo rero byica showbiz ibi bintu rero reka yenda tubisoze ariko tubizaze tugira tuti tatu kivuge Josho oya tukivuge okay reka mbivuge n'ubundi bicaho byagaciye bwiza yasabye korabo Knowless amusaba ko bakora korabo nk'umuhanzi yakuze afana nk'umuhanzi yakunze kuva kera nk'umuhanzi mukuru we Knowless arayimwima ya bwiza yasabye korabo Knowless urumva arayimwima brother arayimwima man noneho niyo mpamvu Dumba yavuga ngo niyo mwamfite icyo mupfa urukumva noneho amaze kuyimwima man uza urumva amaze kuyimwimuza ikintu cyabayeho bwiza nyine ngo yaraje arabivuga abwira abantu ngo Knowless ngo namusabye korabo ngo arayinyima amaze kuyimwima amaze kubivuga Clema itaraka arabizi ko Clema yumuvuza ikintu kibi shaje guhura n'ingaruka zikomeye cyane uko byagenda kose bagomba kukubanira ahantu hose Clema ararakara rero aho ngaho ni inzigo ni inzika yawe yavuye nacyo cyatumye atamutumira icyo bapfuye nabivuze ikiba kibi nicyo bapfuye yuko yamwimye korabo bwiza akaza akabivuga nakide kandi nabaturanye urwego nawe rese ariho na Clema bariho nta nubwo bwiza rwose aracyafite urugendo runini rwo kugenda kugira ngo azabigereho aracyari umwana afite experience agezweho ariko amateka n'ibigwi Knowless yakoze ntago yabyigerereza ariko rero ibingibi nabyo ntago nagenda navuze yuko ibingibi nibyo bizatuma n'umundi kina music izaguma iri kuri uru rwego rwo mu Rwanda sibyo se rukare rasa uyo makuru avuga yuko Sheba Karungi wo muri Uganda yigeze gusaba korabo Knowless kera Knowless akamukatira ejo bundi ngo Knowless ngo yagiye kuyimusaba Sheba arambye ati reka reko zabazi zace nahandi ya ngaye ngo ko rero bye bye ciao ciao hasta la vista hasta la mañola.